muri iyi minsi yaje yizihiza isabukuru imyaka 24 ndagira ngo ntangire mbifuriza isabukuru nziza ushimira cyane abasore n'inkumi 12 bagize igitekerezo cyo gutangiza uyu muryango mu bihe bitari byoroshye mu gihe hari bikomere byinshi ku mubiri no ku mutima cyane cyane abakiri bato babuze ababyeyi bumva bihebye bari bonyine hanyuma uyu muryango utuma bongera kwibona mu muryango abakuru barera bato barafashanya bari mu miryango mito bituma bumva batari bonyine icyo nabwira rero abanyamuryango ba RG kwiga ni umurimo utoroshye kwiga biravuna ariko birashoboka bisaba umuhati bisaba gukora cyane bisaba kubikunda ukumva ko ari ugutegura ejo heza hawe mbere yuko hagira n'undi muntu ubigirira akamaro nkabangira ngo mbasabe rero amateka yabo ibyo banyuzemo ibibazo bagize ibikomere n'ibindi ntabwo bishobora kuvanwaho nuko abantu babifurije gusa birasaba ko baharanira imbere heza nk'uko mu ntero yabo n'inyikirizo babivuga imbere heza haraharanirwa imbere heza rero mu kuharanira nuko umuntu yiga agatsinda yaba ari abari mu gihugu ndetse n'abagiye kwiga hanze y'igihugu bazirikane neza ko kuba umunyamuryango wa RG mwiza bikajya mu murongo w'abashinze uyu muryango kuva mu ntangiro nuko umuntu aho ari hose aba intangarugero mu byo akora iyi myaka 24 rero twizihiza ibabere imyaka yo kwishimira intambwe imaze guterwa muterwa ishema n'ibyo mwagezeho ariko ube n'umwanya wo kongera kwiyemeza guharanira kubaho kandi mukabaho neza mubikoreye nkuko iteka bihora bigaruka mu mvugo n'ingiro yanyu.